Haleluya, Bwana asifiwe. Umeze mute bavandimwe inshuti zanjye, mbanje kubasuhuza mu izina rya Yesu Kristo. Umeze mute? Byoroshye rero umubona hanze yo mu rugo nasohotse ndavuga ngo reka nze mbaganiriza. Harashize igihe kinini tutaganira ku ijambo ry'Imana. Uyu munsi tugiye kuganira mbaganirizaho bukeya, tunaganira undi umuhanda muri rwumva urusaku, kandi vuba cyane ndaje mbategura uburyo nzambaha ibiganiro, ijambo ry'Imana tuganire, ibisimba, indirimbo, byose tuzatubikora tunyujije kuri channel nyine, ariko noneho tubikore bivuga neza kuri channel mwarayibonye yitwa Nzungu TV. Imana bamugisha abantu bakomeje gukora subscribe buri munsi ko mbyutse ndareba nkabona biyongere nkaba noneho ubu tumaze kugera mu 2020 birenga. Imana kabisa, Imana ikomeze bakoreremo, kandi uko nugushigikira umurimo w'Imana, Imana ibaho umugisha. Nza nibuka umunsi ntangira kuzaza mubwiriza kuri channel, abantu nkabona nyine bamwe ntibabihawe bakanserereza, abashiti banje bakambwira ngo no ngo wabaye pastor, ariko si kuba pastor. Uyu ni umurimo twahamagariwe, nubwo nocuranga hariya hari ncuranga mu by'ukuri hakagira abantu bagira icyo bahinduka cyangwa se bakishima bakanezerwa, bikabafasha no kugira ngo bashe kugira. Uzi ko hari umuntu acuranga, umuntu yasirimba kumva gize inyota yo gusoma ijambo, ibintu byose biruzuzanya. Cyangwa se umuntu ndirimbo yaririmba, tuvuga urugero Frank yaririmba, Elize yaririmba, Nkomezi na Rishari, abana baririmbyi benshi tuzi bagenda baririmba neza, imitima igahinduka, baririmba ukumva ukahita utekereje gusoma ijambo. Iriya ndirimbo ririmbye iravuga ngo erega mana imigambi yawe ku mwana w'umuntu ibihe byose hora ari myiza. Iryo jambo ribahe. Hari ikigisho nabonye Bishop Masengo yatanze, ariko yabitanze niba resho niba ari uyu munsi mbonye yaranditse, aravuga ngo ni ibibazo agenda bibaza abantu, tese yanyoni yo ku bwa NOWA ni gute, ni yitwa gute? Umva yabajingije ikibazo uhitugira inyota, ndetse ngira inyota nje iyo nyoni ni nkaja gusomaga kugira ngo nongere nibuke. Hari izina bavuze, ariko ukatugira nk'inyota yo kureba ese iya ubwato bura bwato bari barimo, nimba twabwita ubwato bari barimo ba NOWA, umunsi burengerwa imirabika umuriro ukaka, bagiye he nihe bwa bwato bwagiye buritereka ni kuwe musozi. Bavuga ngo umusozi, rekaje kureba uwo musozi n'uwuhe muri Bibiliya. Hari ibintu byinshi Imana ziruzuzanya, uko ncuranga, uko pastor abwiriza, ibintu byose biruzuzanya muri make. Uko mureba rero ndana ku muhanda naje ngo tuganire ijambo ry'Imana, nari nageze mbasomera nkagera twatangiye kutangirira tugeze ku bice 6, biga ngombwa ko Imana icira inzira nsanga urugo. Aho uri ndi wakubitira Imana amashi, kwera ko Imana yarabinkoreye. Kubitira Imana amashi. Bwana asifiwe. Imana yarabinkoreye, ibinkorere nawe bifite uburyo yo bigukorera, ariko Imana igiye yabinkoreye byatumye mbura umwanya wo kongera kuza gukora ijambo gufata kwera rivuga butumwa muri uburyo bwa YouTube channel. Byari bisa nkaho bigoye, nyine nibwo nongeye guhuguka, nibwo umuntu atangiye kubona umwanya wo kuvuga ngo aganire. Ariko ahantu ku YouTube niho hantu heza Imana izotubaza uburyo bwose wabonye bwo kubwiriza abantu, ukababwira Yesu, ukababwira Bibiliya, ukababwira ikintu kiri muri Bibiliya. Imana izakubaza iryo jwi yaguhaye, Imana izokubaza iyo mpano yaguhaye gucuranga, Imana izokubaza kubera kutayikoresheje, kubera kutayikoze kugira ngo abantu. Imana izakubaza channel Iwacu Films, Imana izokubaza Iwacu Films, Himbaza TV, Imana izobabaza se iyi channel mwarayikoresheje mu kubwiriza abantu barahindutse kubera channel uyikoresha kubera kubwiriza ikintu cyose Imana yaguhaye. Ariko ibyo abo mvuze nyine nuko nabajama banje twarakoranye, ariko barabizi neza ko
Imana yabahaye izo cano kubera ngo babwirize bazanazikoresha ni naco nta kindi bazikoresha bo turanaziranye cyane. Impamvu mbatanzeho urugero, ariko Imana izokubaza icyo yaguhaye wagikoresheje gute kugira ngo ubwirize abantu. So natinze rero nabasuhuzaga, yitwa Mugunga Zakari, ndubatse mfite umudamu umwe, ariko bazakunda kubiza se ukora nanoza kubwiriza nkaza kabwira Yesu mfite abadamu babiri cyangwa batatu gute. Ariko kubanje kubwiriza hano birumvikana mfite umudamu umwe, bivuze ko hari n'abadafite madamu mugabo ubwiriza. Ariko ko ndashaka kubabwira ko njewe simfite abadamu bane cyangwa mfite umudamu. Ni Nyirasafari, Nyirahumure muramuzi, abantu benshi banzi. Umuntu wese unzi abagomba kumenya umugore wanje, umuntu wese unzi abagomba kumenya Rugani wanje, akamenya ko mfite umwana umwe. N'inzu ari wa kabiri ukamenya ko nabyaye wa kabiri ukampemba. Ni ibyo ndabindi abera tugomba kumenya. Ariko nyine abongiye kubwira cyane n'abantu batazi Yesu Kristo. Mugomba kumenya Yesu, nibo ngiye kuzoza mbwira, nibo tugomba kuza tuganiriza ejo n'ejo bundi no kwitahira nkajahe ijuru. Murasi izo nyigisho ni kaho zitaza zijyoha zo kuja mu ijuru, kandi hariho heza nyine tugomba kuja. Ariko tawo ushaka kuvuga ngo ngo tuzotaha ngo dutahe, uzumva uracyakeneye kuba mu isi, kandi nibazo nazo izo nyigisho nazo tuzoziganira. Ariko uyu munsi ndashaka dusome dukomeza handi twari tugeze. Ubu nyine tugiye gusoma kuri ibitangiriro cyo cya 7. Ndashaka tugire vuba ntago tugenda dusobanura ibintu byinshi. Titira avuga ngo Nowa yinjira mu nkuge, umwuzure urimbura ubwato. Ikintu cya mbere ugomba kumenya, buriya bwato urimbura abantu. Umwuzure urimbura abantu niyo titira, ariko Bibiliya ishatse kuvuga ngo uriya bwato babwise inkuge. Urumva? Naranshatse kumenya izira story. Ese bira bintu abaye koko uzuguri buriya bwato babwubatse gute? Bazungu barabona mbaye mfite Bibiliya ntibyabyoroshye, ariko tuzomuvuga kabisa. Kandi kundi igicongereza cya kindi nyine nzicongereza wa ndakizi, ariko kundi gaca kindi gituma bano bumva neza, kuko urabizi ko bigoye. Biragoye icongereza cyacu tuba tukivuga mu bundi buryo nyine bwo kwiga, tucyari kwiga. Ariko nguyu wacu madamu wanje baramubwira anyigisha ko ndashaka kwiga icongereza, nze menye uburyo mbwiriza abazungu tuzomenyana bene wacu, bene inshuti zanje tuzogenda tumenyana, tugenda abo tuzokorana, abo tuzatubwira tuga umuzungu wese tuziranye. Nze mumenye uburyo mubwira Yesu, mubwire mu cyongereza. Bana sifiwe. Reka dukomeza. Uwiteka abwira Nowa ati, injira mu nkuge nabo mu nzu yawe mwese, kuko ari wowe nabonye ukiranuka mu maso yanje muri iki gihe. Bana sifiwe. Ibintu ngiye kubwira Nowa ubyishireho, wumve ko Imana igiye kuganiriza muri uyu mwanya kugira ngo winjire mu, ni wowe ese uri mu bantu Imana yatoranye ikavuga ngo muri iki gihe, muri iyi minsi, murebe ukuntu Amerika imeze, murebe ukuntu Rwanda rumeze, murebe ukuntu Kongo, murebe ukuntu Kenya, Uburundi, Tanzania, abantu bose abo bose bagiye batuye, mwese mugiye mutuye ahantu batandukanye, ibihugu bitandukanye. Muza mubona muri iki gihe uri umusore wo kwizera, uri umusore Imana yahamagara ikavuga ngo ikaha amakuru. Icyambere buriya ni amakuru. Ariko ndatanga urebe ukuntu Imana yahaye amakuru. No, ariko ndatanga ikagutoranya ikakubwira ko imvura igiye hagiye kuba ibintu, injiza ibintu byawe ubyinjize. Sinzi ko mbaje no gusoma n'igice cyose, igihe tugifata umwanya nzongera nze tugisobanure part 2. Reka se nguvuga ko hano part 1 ejo cyangwa ejo bundi nzokora part 2 tuganire kandi tuvuge kuri kintu. Imodoka ko ziratambuka zigasakuza ko ndaga ko mazuba, ariko vuba cyane ndaza gukora uburyo, ndaza gukoresha ikoranabuhanga ku buryo tuvuga nibi bitambuka mu muhanda ndimo byumva. Ariko ndizera ko muhaye mu nyumva
ndagira ngo ko muranyumva byarizo zose gerageze kunyumva ubu n'ubutumwa bwo kumva muze muhengereza uzushira telefone yawe ku gutwi wumva icyo mbaye mvuga aya niyo makuru meza yo kumva nibi ugomba kwicara mu kazi wawe uririmba wicaye mu nzu wicariye uzutegeye uzusoma bibiri nushaka nduntegeye ariko hari abantu bataza bagendana bibiri ariko ukurikira hano kavuga ngo ese Bibiliya itangirira igice cya 7 ni gute ukamenya ukaza ukamenya amakuru mpaye ngusomera hano Bibiliya iratubwiye ngo Imana ibwira Nowa ngo injirana mu nkuge nabo mu nzu yawe mwese kuko ari wowe nabonye ukiranuka mu maso yawe ako kantu sinari nakumvishije ese urakiranuka muri iki gihe andeke kuvuga mu bintu byinshi ariko wumve ko Imana yakubonye ukiranuka muri iki gihe hari abantu benshi badakiranutse muri iki gihe hari abantu bari mu biyobyabwenge ariko wowe ntubirimo Imana iragutoranyije muri iki gihe kandi uzucunga muri iki gihe tukazuvuga ibya kera tukazuvuga ngo nje ngo nakoreye Imana ngo narakiranutse ngo muri iki gihe tukazuvuga ngo twe twarabwije ngo muri Kongo ngo twagaze tuguruka ngo twagaze dusimba ng'inzu wasimbye inzu none ubu muri iyi minsi inzu yo gusimbuka yo kubwira Imana ikeneye muri iki gihe Bibiliya ijambo ry'Imana iravuga ngo uduhe none ibyo kurya byacu z'uyu munsi Imana ikeneye uyu munsi iryo ni isengesho Yesu yigisha ariko avuga ngo uduhe none ibyo bishatse kuvuga ngo uyu munsi Imana irawukeneye nico gihe ukeneye uyu munsi kurusha ukeneye ibyashize cyangwa ibizaza uyu munsi umeze gute Bwana sifiwe ese uyu munsi Imana yovuga ngo muri iyi minsi urakiranutse muri iki gihe shatse uyu murongo dusomye norekeraho ariko nashaka nongere ndenze iminota mikeya cyane mu matungo yose cyaje kabiri murongo wa kabiri mu matungo yose no mu nyamaswa zose zitazira ujyanemo 7 ibigabo n'ibigore no mu nyamaswa zizira ujyanemo 2 ingabo n'ingore muze byangana ikinyarwanda canje hari genda usoma nawe kavangwa basomya nabi ngo none ngo si ngomeje kumva waya umva neza icyo nshatse kuvuga ikinyarwanda ni gike mwihangane 3 no mu nyoni n'ibisiga byo mu kirere ujyanemo 7 ibigabo n'ibigore kugira ngo uruzaro rwazo ruzarakoke rube mu isi yose kuko iminsi 7 aho ni kuri 4 kuko iminsi 7 nishira nzashanisha imvura mwisi iminsi 40 umanywa na nijoro nkarimbura ibifite ubugingo naremye byose nkabitsemba mwisi Nowa akora iby'Uwiteka uko Uwiteka yabimutegetse amen nishaka ndarekeraho tuzakomeza nibe nishaka zokore na C na E na D na E na F byose tuzobikora ariko iki gice bucumva iki gice nico dukeneye muri iyi minsi naraye umuntu nagisomeje ubundi kiramfasha ndafashwa numva ndanezerewe muri iyi minsi abantu bakeneye ibi bintu kandi mureke acha black bro sister acha black my friend Imana ibwira nawe kikintu amare ngo no arabikora ngo kuko Imana yabivuze habaye imvura Imana yaramwe ngo haza imvura iminsi 40 n'amajoro 40 ya imvura yamireremba mazarabura habaye imvura idasanzwe ibintu birasenyuka ariko yazo Imana yagu muzi ko ari Imana yafunze urugi ngo kuri yankuge muzi ko no atari no kubasha gufungura tishoka ibyo zose tuzabisobanura neza muri cya 2 ariko naza shango tubasomere gake gusa mwumve ku ntibazo byabaye Imana ikamuteguza ariko Imana yamwango irabimubwira amare ngo Nowa ngo akore byose uko Uwiteka yamutegetse ese uzawumvira Imana ese yo wumvishije ngo tugakurike wikore iki nico gihe
cyo gukiranuka muri iki gihe. Iki ni cyo gihe wandika itariki y'uyu munsi, usome wumvisha ayo makuru mbaye nkubwira, wandika itariki uvuga ngo uyu munsi ngiye gutangira muri iki gihe. Iki gihe nicyo ngiye gutangiraho gukiranuka, ngiye kwera, ngiye negereye Imana, negereye imbere yawe Mana. Bwana sifi. Muri ibyo yaravuze ngo negereye imbere yawe Mana, ngo nzanye ibimazi by'amashimwe. Ni ukuvuga ngo ni wegere uyu munsi uvuge ngo ndaje. Muri ibyo yaravuze ngo numvise ijwi ryawe none dore ndaje. Igihe kimwe numvise ijwi sinamenye umpamagaye, ntangira kumva umuriro numva umuriro ugurumana. Imana igiye kiraguhamagara. N'urukundo yabwiye Nowa, nawe ni kwihaye guhamagara ngo umenye ibintu byawe byinjize mu nzu mu nkuge. Humurira gufungira, ntugire ikibazo, ugende ufunge winjire, nta bitero bizogutera nuje amahoro. Imira bizazi kubite kuri ya nkuge, ntacu uzabuza. Urarinzwe ariko urinzwe nugira gute? Niwumvira. Abatarinzwe ni bande? Ni abandi batazabumvira, imira bigakubita ikaza ikabahitana. Reka turekeraho kwa iminota myinshi, ariko nayingize ngo bavugishe bene data, se nkubaganiza bukeya, abwire ko tugiye kuzatuganira, tuvuge kuri ibi bintu uko nzazambona umwanya. Murabizi hano muri Amerika abantu bazabura umwanya, ariko njewe nzuzangerageza nubwo noja mu kazi sinzoza muri murabona iminota nkoresheje, si iminota nka 16 17 kugeza 20, sinzoza ndenze iyo minota muzukuri. Nzankora iminota miki ketse ari ubwo mfite umwanya wenda ko muri weekend nibo tuzatuvuga, ariko kenshi cyane hano buri umwanya abantu babagiye mu tuzi. Ariko muzukuri ndashimana abantu twagiye tuvugana, turasezerana. Abantu benshi banyitayeho kabisa. Ngeze hano muri Amerika harimo Pastor King, harimo n'umuryango wanje, umugore wanje wenda n'ibindi, harimo n'umuryango wo kwa madamu. Abantu benshi barafashe Frank yaranyambaye karibu, ndayibona ndayifata karibu ya Frank nayifashe gutya. Imana igumuhisha papa. Ariko bashimira n'abanaziri bakomeye kutwitaho, bakatuvugisha, bakatubaza amakuru. Hari abajama benshi b'abanaziri n'ubu tugumeje kuvugana. Hari n'abantu tutavugana babonye ngeze hano baranyorera bo mu Rwanda, muze muvugishaga ubwo ntaratangira akazi. Imana izongirira neza, nzobona akazi tugume tuvugane neza. Maloke, ariko ndanezerewe ko dutaramanye namwe uri uyu mwanya. Ubutaha nzusha ku buryo settinga neza iyi kamera, tuyitereke neza, dushiro na senti, tuze ducuranga nishaka tucuranga hano bano bazungu basiriba. Ubundi bo bareka gusirimba, uzi ibintu bazabara bacuranga, ariko twe dushiraho senti bagira ikibazo. Hano nta n'ikibazo bagira, wo curanga ukazamura volume. Sinko muri ibihugu za South Africa na zahe. None ga ndabatashe, ndabasuhuje mwese abapasiteri baje mu Rwanda, ndabasuhuje. Nagize abapasiteri benshi mu Rwanda kubera nje ndi inshuti y'abapasiteri benshi cyane. Wera kuri papa wanje ni pasiteri, niwe pasiteri wanje wirira ku mutima, niwe nakuze ngenderaho, niwe romodo wanje, niwe nzavuga ngo uyu niwe pasiteri wanje. Hagakurikiraho Pamdo, nawe ni pasiteri wanje, twagetuga iwe tuganira n'ubu nzamuhamagara mbwira kino gice ko nagisomye gutya wansobanuriye bimeze gute, akansobanura. Nawe ni pasiteri wanje, Imana umumugisha nawe. Hakaza Bishop Fidel Masengo, uyu ni pasiteri wanje, nzamwubaha cyane, nzamukurikirana, naza mbabwira ko n'ubu ngubu naza nsoma ibice byinshi yagiye ashiraho pangenda bituma nsoma Bibiliya. Hari byanditseho zatanga bigatuma nje gusoma Bibiliya kubera ko ni pasiteri wanje yaramzaye kuva kera nkiri muto, nkigera Kigali, yarambera aramfasha.
ariko iwe muvuze kera ni nkaho mvuze na mama Bishop, mama Pasteur Solange, nawe ni inshuti yanje, umwira wanje, nawe niwe muntu kabisa. Ubu nyine narinze mva mu Rwanda ariwe tuvugana cyane, tuvugana nja kumusezerana, ni inshuti yanje cyane. Imana iwumugisha, Imana ikongerera amavuta muhamagaro Pasteur. Akaza Pasteur Kado, nawe ndakuramugisha, inshuti yanje, umwira wanje, ari mu bantu nabo batuzaye batwigisha gusenga. Ikintu nza mwigiraho cyane nuko yatumye menya gusenga niki, gusenga bitanga iki, ese umukristo akwiye gusenga. Wengeye kuvuga bwo kwira iwe n'umujama wimbitse, niwe Pasteur uzo tubasha kuganira tukwinjira ndani. Nawe ndagusuje cyane aho uri, Imana igumugisha. N'abandi ba Pasteur benshi, Pasteur Christophe nawe twarasenganye, agenda dufasha cyane mu etage, tugenda dusengana, Imana imumugisha. Pasteur Ben and Chance sindazumva kuvuga Pasteur arigiye bigira kubera ko nawe nasize mvuga Pasteur ntashaka ko kuzumva kubera ko tumenyere kumwita Ben President Ben turagusubije cyane, nawe Imana igumugisha. Twarabanye mu byose, wanyigishije byinshi toshobora kwibagirwa, byinshi nakwigiye ibintu byinshi kuva nkigera. Nawe wabaye role model, hari ukuntu ndazaba role model mu buryo bumwe ese kontinze hari umuntu azaba role model mu buryo bumwe, ukazumureba muri iki gice ukamureba mu kindi gice, uyu ukavugira role model mu bijanye niki, uyu na Pastor Ben ni role model mu gice kimwe. Abo bose mbaye mvuga ni naba role model banje, yani nkuko ubona usobanura. Abo bose naba role model banje mu gice kimwe. Pastor Ben no role model mu gice kimwe, Bishop Fidel Masengo no role model mu gice kimwe, mama Bishop no role model mu gice kimwe, Pastor Kado no role model mu gice kimwe, papa wanje no role model, Pasteur Rugazura Emmanuel ni papa wanje, ariko iryo zina ni ryo Pasteur niryo ryakazi, yitwa Pasteur, yitwa Rugazura Emmanuel, akaba agira iryo zina ryakazi ni Pasteur, n'umurevera n'umuhanuzi mukuru mu nyamasengesho. Pasteur ako umwira wanje cyane. Hakaza n'umuromodo wanje, nawe twabanye igihe kinini kubera twari duturanye, twari tunaturanye cyane. Ndamusuhuje na madamu Mamdogo wanje, ndamusuhuje Pamdogo. Bishop Rugubira Tofiri ndamusuhuje abari. Iyi video ko ndayikora kubera ko numvishe mpatiwe no kuza kubaganiriza kabisa. Nari maze iminsi tavuga, ariko iki gice reka mbanze nkireke, nzogifatira umwanya wacu kuza kuvuga abantu ku murongo, abantu twabanye mu Rwanda n'abanye imyaka myinshi sinigeze mfata umwanya wo kubasezera kubera impamvu zimwe n'izimwe, ariko uyu n'umwanya mwiza nifashe ngo baganirize kuri uyu mwanya. Rero nsoza, Imana yabwiye Nowa biriya byose tuzagenda tubisobanura, ariko mumenye ngo Imana yagukeneye, kiraguhamagara ngo winjire mu nkuge, ikikubwira cyose ubikore. Nico kizotuma imiraba niza, imvura